Ntabwo nzibuka. Ariko urumva ko bwa buvanganzo bwabaga mu ngeri zose, kugera mu myemerere, kubandwa no guterekera. Indirimbo z'imandwa niko bazitaga. Ari naho ese kuki hazagamo ibinyuguri cyane? None byabagaho nyine ibinyuguri byari biri cyane. Kuki mu ndirimbo z'imandwa wasangaga harimo ibinyuguri? Aha dore. Banywera inzoga mu mitanga. Dore n'abandi bari hepfo aha ngaha. Ese ubwo tubyinjiramo, ese Ahubwo neza ko babimenyesheje mbere y'igihe ngo mbyige, mbitekerezeho, ntabwo buri wese nabitekereza. Nta muntu mukuru usigaye. N'ibyo zose z'iki gihe ndazizi rwose, ariko ubwo nabanzwe ndi mukuru rwose, ndi umukire, ndi umukobwa None se mukuru. mu myumvire yawe ubona izo ndirimbo z'imandwa zari zigamije iki? Guhamagara imandwa, kuzishimira, kuzishimisha? Zarazishimisha. Igihe ni cyacyo. Zarazishimisha. Urumva muri icyo gihe nari mutoya. Bazigeragamo imihaka na hehe, bazigeragamo imandwa zimaze gusubira ku murinzi. Zisubirwaho nyine. Bagaterura cyane. Umva, iyo muza Nk'ibikoresho by'umuziki byakoreshwaga icyo gihe, uretse Ni amashyi. ibinyagu twaba tuvuzemo? Ni amashyi gusa kandi. N'impundu, n'impundu. Babyinaga bavuza impundu. Bavuze impundu. Banagenda bitekereza. Ibinyuguru byatangiye kuza ku bwanya byinshi. Muri icyo gihe byari biriho. Ubwo ni amashyi, ni impundu n'ibinyuguru. N'ibinyuguri nyine. Iyo muze kuba mwarabimbwiye mbere y'igihe nkabitekereza, babigusobanuriye byose, kuko nabandiwe ku manywa hepfo, ndi umukobwa mukuru. Ku manywa y'ihangu. Ese kubandwa ko hari iki mu busobanuro? Hari ibyo satani nyine. Wabyita ko kubatizwa, wabyita Akazi. kugira Namenye. Reka da. Ibyo ni Byari bitandukanye bite? Igihango cy'icyo gihe nyine cyo hambere, ntabwo tuzi uko byaje n'uko babiza. Oya, reka nkusobanurire aho hantu ibyo gukora uko mbitekereza. Kubandwa kwanyu kwa mbere, ababyeyi bawe bagiraga umuzimu ubandirwa No guterekera. Umuzima umu ubwo ni Umuzimu abandirwa. Yewe, no kugira ngo mbandwe, njye banguye hariya ibintu byambanyiye hano. Bawe ngo babandiwe nde? Hepfo aha. Oya, imandwa yawe nkuru iyabandi wabandiwe nde? Mukabategera basi, Urumva nyogokuru se atari wanjye. umuzimu yabandiwe? Nyogokuru wanjye, dore bankuye hariya hakurya munsi y'aka gashyamba hari uruseke, nari rumaze iminsi 2 nanjye nabihishe, barashakishije. Ubyanga. Kubera dayimoni nyine zari zaraye, kubera imiterekere yabo, basogokuru bacu nta kintu babamo, ari guhora baragura gusa baterekera. Bankuye hariya munsi ya kwasi gitondo mu ruseke rugari ruhari. Nose mubyeyi, Namaze kabiri ntarara. Imandwa yafatwaga nk'uko kiliziya ifata abatagatifu? Ariko umubwire. Ifatwaga nk'umusokuruza ugomba Satani bari bazifite icyo gihe, bari bafite satani nyinshi zari zarabuzemo, ndagapfa nabyo singuhishe. Ese bene Imana, reka twitse ku myemerere, ko twitwa bene Imana, bene irage, ibintu by'amashitani ubwo cyangwa nawe ni ukubera kiliziya niyo Byazanywe mpamvu? n'aba basogokuru bacu, ntacyo no kwiganiza ejo bundi. Ariko nyine nabanza ndi mutoya, niruka kandi mutoya, nihishahisha kubera ibyo byantagari birukamo, baterekera, barahuza, bagira. Mu myumvire yawe se bikaba bibi, bikaba byiza? So baterekeraga, basogokuru so bazaga bakaterekera muri iyi nzu. Na n'ubu? Ubuse birahari. Ubwo mujye mu nsengero. Niba bidahari, niba bihari, ibyo ni akazi kabo. Mbese hambere Ibintu sinagarukiye muturirwa, ngenda gusa ngenda. Ubu ni umuco nyarwanda kandi uko utagomba kwibagirwa. Nkongera bukeye nkagaruka. Mbese wemera ko tubereyeho abaturindiwemo n'abaturindiriwemo? Umva, keretse Uwiteka wenyine umucamanza, nk'uko nsaba Nyagasani Imana Yezu. Nubwo ngenda nohoha, nagaruwe n'umukobwa wahari Nyarunyinya mu Gasizi ipfa, arambura amanuka ati tugiye, atugiye hehe? Naho njye si Imana. Ati taha dutashye. Dusubire inyuma kuteze, ntiwanjyana hehe? Ati ntabwo ngutuma ugenda wo kwa Uriya. Kwa wasanze. Aranya Mwiriwe. Mwiriwe. Arancyamura uwo mukobwa n'uwo nzamukanye, ndagaruka nza mu rugo. Komera, komera. Ngeze mu rugo nkayoberwa ikibazo mfite. Mwiriwe. Amahoro kandi. Kandi yaratunze, komera. Yego. Komera. Yego, karibu cyane. Ubwo Imana iramfashije, ndatukana, ndatuza. Ndatuza, sinongera kugenda, ariko hari igihe n'ubu benzamo nkagenda neza umunsi ngenda gusa, benzamo rwose ntabwo nabahakaniza. Sylvain, Yes, sir. bimeze bite se muvandi? None se mu muco nyarwanda imyemerere tuyifate nk'ibintu byiza, imyemerere y'Abanyarwanda, cyangwa tuyifate nk'ibibi? Mwebwe mukwiye kunsengera, mukangirira ibibazo, mukamvugira amashengesho menshi. Ubwo bigaragaza yuko byaba se ari bibi nk'uko Aha ni mu nteko, ndi mu nteko rwose, byose ngiye kubahisha. Njye simbahisha to, Imana imbabarira. Kandi yaratunze. Sylvain, Perezida, Urakoze cyane. kandi yaratunze. Ariko humura, hari Imana, iyi Imana y'u Rwose Rwanda, ni Imana yo ukuri, ndetse mu n'umuntu avuye gusenga mu gitondo. Ni ukuri mbese munkundiye mwansengera hano.